Banyarwanda, Banyarwandakazi, bavandimwe, bakunzi ba Radiyo Ikamba, bakunzi ba guverinoma kuri Radiyo Ikamba, ubu turiho turarwana n'ibibazo byatewe n'abandi. Ibi bibazo twebwe nta ruhare twabigizemo. Inkotanyi nyine zakoze imishinga yabo, ariko uragira ngo kugira ngo abantu bakore projet nirangiza abari twigiraho ingaruka, ba nyirayo bo bayikoze barimo bidegembya, barimo barya ibyiza by'igihugu, barimo bagira gute, nyamara abo bakoreye umushinga, abo bavuga ngo bakoreye umushinga, turimo twangara. Icyo ni ikintu gikomeye. N'ubu turi mu ngaruka z'imishinga yabo bakereye, bakaza bagatura mu Rwanda, nyamara nta ruhare twigeze turi. Ngewe nisomeye bavuga ngo Abatutsi mu Rwanda babaye Abahutu ngo bazapfe kimwe n'abandi. Urumva ibyo narabisomye mu mpuruza. Ngewe nisomeye bavuga ngo Abatutsi mu Rwanda babaye Abahutu ngo bazapfe kimwe n'abandi. Urumva ibyo narabisomye mu mpuruza. Ngo bari fiers ngo bene wabo baratashye, nta kintu mupfana n'abo bantu, ntabwo babazi. Baza ababyeyi banyu mbere ya 59, ntabwo babazi kuva icyo gihe. Rero umuntu wakijije abantu ntazanabyirate kuko ni umwanzi wa FPR. Nibyo. N'abo yakijije ntabwo FPR yifuza ko bakira. Mushaka mubeho mubizi, yenda muratinda kubyunderstandinga kuko mwibeshya ko muri abavandimwe nayo, ariko ibikorwa byayo ubundi biba bishatse byaba bibacira amarenga. Ubwo se iyo murebye mubona muri Abatutsi nk'abavuye hanze. Ntabwo baruta Kizito mama.